Ni match mwari mwateguye gute nka Police FC? Ya, murakoze ni match twateguye neza ariko birumvikana no twahuraga nawe ne equipe nziza equipe twubaha mu byukuri kuko ni yagiye bigaragaza kenshi na kenshi ariko twatangiye match neza gice cya mbere ntabwo twashoboye kuwenda kureba mu izamu ariko navuga ko twagize imitambere nziza mu bwego rwo kuvuga organization mu gutangira mu kugarira mu kwataka se ndetse no kugerageza gushaka uburyo bw'ibitego ariko match agaragara ka nkaho ifunze cyane yari ifunze cyane na ekipe bayifuza gutsindwa minota ya mbere ariko ico cyakabi cyari cyiza cyatubiye cyiza cyane kuri twebwe uko twagitangiye neza tugitangira ndetse tunatangira dutsinda igitego then nyuma yaho ndetse twashobora twabonye n'ikindi gitego kuko twari ekipe nziza kwagejeje kudomina umukino ariko nanone mukura nayo yabonye amahirwe irayakoresha nayo nigize icika intege mu by'ukuri kandi igitego babonye cyabahaye imbaraga then ubu birumvikana ko imota yasaga nkaho igenda isatira umusozo then tubonye penalti njye niko nyita ko tubonye penalti kuko ku mashusho biragaragara ko cukuma umuntu yamukoreye ikosa ariko nanone nta control twari tubifiteho twebwe nk'abatoza cyangwa umukinnyi ubwo wari ushinzwe kuyobora umukino niko yabigennye ubwo turaryakiriye ariko ngira ngo urebye uko match yagenze twametaga gutsinda match umutoza ntabwo twigeze tubona umukinnyi muhajira Kizimana match iheruka ya aperi wamukuyemo mu minota 45 ya mbere igice cya mbere kirangira bite kuri muhajiri tubwire ntabwo tujya tumubona muri 18 ko Police ifite abashinzwe 29 hari n'abandi badahari sinzi impamvu wenda wumva ko ari muhajiri gusa ariko wenda uri umufana we birumvikana gusa yacyo kimwe n'abandi biramari benshi batagaragaye ngira ngo nuko bimeze nta yindi mpamvu idasanzwe mutose ubusatirizi bw'amavubi aherutse guhamagarwa ufite mu bakinnyi bane ni message yihe ni ibintu reaction yawe umutoza wabo Ya ni byiza kandi twe biradushimisha kandi nico tuba tubakangurira ko mu byukuri bakwitwara neza ku buryo ndetse n'ikipe y'igihugu yabitabaza suko yarabitabaje rero ngira ngo ni twebwe ni ishema kandi turanabifuriza amahirwe masa aho bagiye Coach usa nkaho wenda umwaka ushize mwagize mu ntangiriro zitari nziza cyane gutangira mutsindwa n'ikipe ya Sanez umwaka ushize ariko ku muri mwaka mwatanye nabwo mwitwara neza amanota ane tugiye kujya no mu karuhuko aka karuhuko ujya gukoramo iki ese hari ibyo ugiye kubukosora kugira ngo naho bizagaruke hari improvement yagenda yongera mu bakinnyi yaho ni ikibazo cyiza twatangiye n'abisezi ishize n'ubu ngubu ngira ngo ntabwo biraba byiza cyane ariko twongeyemo abakinnyi batari bakeya abo rero bose kandi bose bagiye baza mu bihe bitandukanye guhuza rero ntago biragenda neza nk'umukinnyi nka Derek yaje ariko ntago agomba guhita akina kuko ntago turizera fitness ye ndetse na level ye muri rusange cukuma nawe ngira ngo nta precision twakoranye yaje atinze ngira ngo urumva rero ko ni umwanya mwiza kugira ngo tukarishya imyitozo ndetse no gushaka imikino y'ishuti kugira mu by'ukuri nabo tubashyire muri shape nziza then igihe match zizagarukira bazabe bameze neza nk'abandi